Zaburisha. Yeah.
Ubashaho
Arababara, arababara, kumusarababara.
Oh,
tukugabanywa kugamaraso yawe Yesu kugo kwitanga kugo rukundo rutagira kagero wahoze kemera gupfa ibintu kishuku kwibuka igihano kibihesha amahoro cyari kuri wowe turagushimye Yesu ko wemeye kureka kwikunda ukagukunda tudakunditse ushime ushime haleluya Amen. Hallelujah. Amen. Ego, musu, hallelujah, Kuko
Baraka sa kosiko,
Imbaraga zakoze icyo nahozaye
Haleluya. Tukiraho kandi turahera hari. Baratera haleluya, aba amen. Amina sawa kwa kundi. Muhagurutse kabiri gatatu. Amina sawa. Twendere rimwe. Noneho turahera aha mwicare. Abavuga niyo bazaza bahaguruka. Gatatu. Daimoni waranga aha. Niriba. Reka twakire abakozi b'Imana bageze aha ngaha sabe mwarimo dukorana umurimo w'Imana Chantal atambuke aze atere haleluya nawe. Tumwakira dukomere Imana amasi ya mahamaga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tongiye kubana kandi n'umuyobozi w'itorero rya Gashyekero ni Rafiki Yango Anastase. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Pascal Cesar. Nakwemanukaze. Yo nawe mureba hangaye Imana yaramuhamagaye. Niyo wasimbuye ku itorero rya Karambo kandi yafatiyeho. Namutoje neza Imana yaramuhamagaye. Aha rero turi kumwe n'umushumba w'itorero rya Kimisange yitwa Dominique. Natambuka zahagara. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turi ku birindiro. Aha. Warabimenye. Uriya nawe yasigaye murambi ari ku ngubo ari ku itorero rya Kimisange yandirimo mu mwitunganye ubu rimo ndagira ngo note muzifate neza twakiriye nabandi bantu batandukanye mwaje twarangije kwakira abandi ariko courage bion irimo iravuga ibintu bikomeye cyane yari imira vuga ngo imbaraga zakoze ibyo bya bindi nawe wibuka buryo za mbaraga ntaho zagiye Gira gutya ngo ntaho zagiye. Ziracyagize gute? Muzi ibintu Gosheni yari dukoreye, yari twiciya. Yo yavuze ngo azabimenagura. Niba zitwaza ubuhiri, niba zitwaza inyundo, ariko bavuze bati icyo tuzi izabimenagura. Amen. Indirimbo muyishyiremo muri ribiyo ndirimbo baraza barimbe ebyiri ariko muze gusoreza kuri rivuga ngo izabimenaga. Amen. Rega ndatanga Yesu. Ndatanga Yehova. Haleluya. Haleluya. Kubera byuka arazaro warumaze imisine
ari mu gituro nibakatwe nuko yanutse waramuhamagaye wahuye na baruti payo wari umyi umukora ku maso azarareba ugeze kwa yayiro uravuga uti kanisa kumi Yeah.
twiciye hatuna buriye manu uko twari mu ntambara uko twari mu Shuri to Tanahawaska, but I have a feeling that you are a bizarre. Who could tell you what you know? But I don't see you. Pastor, arakantu yibagiwe kuvuga kamateka akomeye cyane. Ubwo twari muri COVID, aduhaye ibiryo tukurya. Wakoresheje leta iduha umuceri wo kurya. Wakoresheje leta iduha ibishyimbo byo kurya. Wakoresheje leta iduha igikoma cyo kunywa. Twajyaga mu gikari twagaruka nanone tukajya mu cyumba akazi kari gahari badukorera ibyo kurya ariko Imana yo mu ijuru iteranye inama yo yiga ku banyarwanda yiga ku isi yose itubarurira abantu turarya we ubwo ubwo twari mu butayu baduhaye we baduhaye amazi yo kunywa Amen. Noneho ndashaka kubereka ibintu bibiri muri korali Gibeon no muri korali Goshen. Ikintu nshaka kubereka muri korali Gibeon ndashaka kubereka ko ari Imana itabura uko ibigenza. Reka nsabe abantu twatangiranye iyi korali baza ahangaha. Abantu twatangiranye iyi korali bakaba bakirimo baza aha. Nibaza ahangaha. Abantu twayitangiranye bakaba bakirimo nibaza ahangaha.
nimurebe igitangaza cy'Imana. Amena. Uriya Jirimene nubwo yagiye harya wowe ntitwahitangiranyira. Bo aba bantu mureba niho twatangiranye ikorari. Hari igihe korari yageze mu bantu 40 na bangahe harya na 7 hagenda abantu 40 bose na n'ubu ngo baracyara ahantu bitwa ikibagabaga bose baragenda twasigaye turi bangahe hari twasigaye turi 7 korari abantu 40 bose baragiye twari 47 abantu 40 bose baragenda hashize iminsi na dirija nawe aragenda siko byagenze dusigara turi 6 ariko kubera ko ari Imana itagiye uko bigenze nimuhaguruke mwese nitubabwira rero ko Imana itagiye urukundo bigenza mujye mwemera nimugapinge ubu Imana ifite ukuntu yakwikorera ibintu bikembere nimujye kwicarira icyo ni igitangaza nashaka kubereka Imana yadukoreye muri Jubiyoni kandi Imana ikomeje kwagura umurimo yavuze ibintu byinshi kandi yagiye ibikora noneho rero ikintu ushaka kwereka Jibioni n'abandi bantu mwese muri ahangaha muri Korali Gosheni n'igiye ahangaha kitari muri Korali Gosheni gusa kiri no muri Korali Nayote kiri no muri Korali Mpanda bafite agashya kihariye mugomba kwigiraho reka nsaba umuntu wese ubana n'umwana we muri Korali aza muri Korali Gosheni umuntu wese ubana n'umwana we muri Korali aza haga umuntu wese ubana n'umwana we muri Korali aza n'abana babo nibaze n'abana ubure kuntu abantu bazi kwirwanaho umwana yegera umubyeyi murebe kuntu abantu baseje Imana yabahamagaye ikaba n'ubwenge burenze mubyigire umuntu w'abana be bose ufitemo babiri bafate ku rutugu abagiyemo hagati Chantal we bafite ari 2 bafate ku rutugu uriya we bafite ari 3 murabibona uriya we n'umwe uriya nawe n'umwe uwo n'uwawe se ko mungana se ndabona yenda kukuruta President nawe afitemo 2 dirija nawe afitemo umwe namwe se abari abana bose ngo naba mwabibonye se murabona ko n'uyu mupapa afitemo abana bangahe ibi ni rya jambo bavuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza ataragira gute atarayiva aba bantu rero muberekezeho ibiganza mu bwenge Imana bahumugisha ibi ni ibintu bishobora gutuma korali itarangira kubera ko nubwo ababyeyi babo basaza ariko ntibarasaza baracyari batoye abana bakomeza bari mu murimo bakorera Imana uvuga ngo Imana ibigenze gute ye ha murabibona ariko iyi foto niba ifotore nimuyifotore muyishyire kuri zaburisha n'ahandi hose igihe ibi ni ibitangaza by'Imana amen bakuraho n'udupfukamunwa mwongere mutwambara iyi nkuru muyitangaze hose yego noneho reka dusabe abaririmbyi bose batambuke baza bakorari Gosheni no muri Korali Nayote niko mbese ahangaha no mu Mpanda Imana yakoze ibintu bidasanzwe ahangaha ibi ni ibintu kandi reka mbereke ikindi gitangaza kiri ahangaha umuntu wize mu ishuri ryo ku cyumweru kuva icyo gihe akabara nagere gutya aho nyine bari abagabo ba Benjamin na bose abize mu ishuri ryo ku cyumweru none n'abana babo bariga ku ishuri ryo ku cyumweru none barimo barasaza imvizi zarinda ziburuyenzi bimeze gute Imana ikibahenze noneho rero tugire vuba tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana muri imyandirimbo imwe nimurangize muvuge na ya yindi ngo izabimene rwose Gosheni
umaze kubimenya ibintu byo gucameka ibyo ndavuga iby'ibyuma iby'ibyuma haleluya narifite agatekerezo ejo ko ari konje jibiyoni yagarutse hano tukazahahurira nyamara muraseka hari igihe umuntu uriko nabaragiga ibintu nk'ubu murumva umushumba aravuze ngo turirimbe izabimenagura umuyobozi wa zone ya Kibisange nawe ni umuntu utoroshye we yavuze ngo turirimbe isezerano duhagurutse hariya burarasanga aravuga ngo turirimbe igihe cyo gushima imana cyageze ubuse urumva ntabwo ubona kubyemera keretse ejo muje tugahurira hano ntabwo nanagiye nanjye nari mfite iyanjye nshaka kuririmba hanyuma dirijante w'impanda n'uwo bari kumwe na dirija wa nayoti mushaka muze turirimba rero twabone ko dufite ubumwe namwe muze turirimba rero kumwenge dawe niwana tabariwe amarira nazanye ntabwo ari banatahane kubirenge dawe niwana tabariwe amarira nazanye ntabwo ari banatahane menyereye do umuntu abakureba buryo munsi hano arabori aya na image zero kandi nta cyo tanje iyo yige kugira abakora bakaba yana hariya twebe iyo ari jimye hagati sawa ugiye vere Ya bichi ti ya chikora ke
tutitotombana mutagishangi paka mutaga umukai kuba bana bimana batagiri intege kugira ngo muzabashe gutaha mu ijuru nimukore kose mutitotombana mutagishangi paka mutaga umukai kuba bana bimana batagiri intege kugira ngo muzabashe Iwacu, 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 Kasabe umushumba waje ayiherekeje ndetse umushumba w'itorero rya Murambi na watambuke aze aha atange intashyo nigera ngaha ariko korali impanda na Imana ibaho umugisha amen Imana ibaho umugisha rwose kandi mwishi kumvira Imana ibaho umugisha amen reka atange intashyo nabo bahagara mu myanya neza kugira ngo mbabwire uko bagiye kuririmba yoni bashingure mu gitanga intashyo kugira ngo umwami adashyirira mu nzira haleluya haleluya iyi ni korali Gibeyoni iturutse mu itorero rya Murambi ijya guhaguruka rero abagize itorero barambuye ibiganza babaha intashyo kugira ngo bazibazanire reka rose bene data batange intashyo rimwe kabiri gatatu mwakire intashyo Zabe Neso. Amen. Amen. Mani umuchi. Barakoze cyane. Dirija ari hehe? Naze hano mwereke gahunda ku niteye. Reba hara ku isaha. Hari ibintu byo kubaha indirimbo mukigera mu makorasi ugasanga zibaye ibyira ariko zakabaye enye. Noneho rero urareba ko hari yari isangahe. Yeah, bari minota 20. Birabari sangahe? Saa 12 n'igice. Na 35. Noneho rero murageza na 40. Rero hariya ni mushaka mukore imindirimbo 10 cyangwa 8 cyangwa 2. Na 40 birabirangiye. Amen.
Umusozi Gibeyoni,
musazi Gibeon, ku musazi Gibeon, kwara zirakirira, ku musazi Gibeon, ku musazi Gibeon, ku musazi Gibeon, nako tuzikumira, ku musazi Gibeon, ku musazi Gibeon. Yo mana yuva machene, nabi ho, hallelujah.
gose umuntu muhumeje yamo bawishubije nta wahumu ageretse Nebukadineza ubwo yapakaga icyubahiro mana we Yeah.
dushimira Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Ego.